Yes, tubifurize kugubwa neza mwebwe tubana umunsi ku wundi ku Ntare Official ndetse no kuri Machachari Official. Bimeze bite? Tuzanye breaking news zigezweho ni minota mike dufite tugiye kugenda tugarukaho tureba situation uko imeze. Makuru dufite mu bwato mu byukuri bwarasiwe mu kiyaga cya Tanganyika, bwarashwe nande, bwarasiwe he? Mu byukuri uraza kuba umenya uko situation zaje kugenda. Ariko kandi uretse ibyo ngibyo turaza kuba uretse ubwo bwato dufite operation yabwo, turagaruka nanone ku makuru amazi igihe kirekire murabizi havuzwe amatangazo agaragaza ko MONUSCO izinjira mu mujyi wa Uvira, ariko bikavugwa ko atari MONUSCO answa ahubwo hazinjira bamwe mu bagenzuzi bazaba baje kugenzura Gahenge. Ibisanzwe rero ni izo ngingo tugiye kugenda tugarukaho, ariko kandi si ibyo gusa bwana Bemba, turagaruka kuri byinshi turebere hamwe uyu munsi. Mu byukuri twabonanye, kandi iyo twabonanye mu byukuri twe twatejemo amakuru abari menshi, nubwo dufite iminota mikeya, ariko nizere ko abakozi bacu bagiye kuryoherwa n'izi breaking news. Ni ku Ntare Official, ni kuri Machachari Official. Niba warakoze subscribe nyamuneka ni byiza cyane, kora like, share ndetse na comment. Ariko niba utarakora subscribe yikore ubu ngubu, hanyuma ujye ubona amakuru atariho ivumbi ndetse amakuru abagezweho ku mirongo y'imbere ku rugamba. Ni mu karere k'ibiyaga bigari ndetse tukagaruka cyane cyane mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, tukababwira uko biba bikomeje kwitwara. Bwana Bemba, amakuru yawe? Amakuru ni meza, turakomeye kandi turashimira Imana. Abakunzi ba Machachari Official, abakunzi b'Intare Official, Machachari Official ni yanjye, ni yawe kabisa. Intare Official ni yawe. Abakunzi bacu barakuzi isaha ku isaha, ni ukuvuga ngo yawe wita contact, ni contact, tuba tuganira haba mu gikari nyine, barabizi abakozi bacu by'ibanze, barabizi nabo tubana ku magroupe yacu. Ariko kandi bamenye ko dufite groupe zacu za WhatsApp kandi zikora neza cyane. Intare Official, Intare Official irahari kandi ikora bya hatari official, muziko groupe zikora kandi hariya rero buriya hariya niho haba amakuru menshi, kuko buriya nko kuza kugira ngo ikiganiro kigere ku bakozi bacu bishobora gufata umwanya muremure. Rero ariko hariyaho abari TikTok ingurije abantu baba bamaze kuyabona, wenda tukaza tuyavugaho tunasesengura. Ariko abakunzi bacu reka mabwire rero kugira ngo dukontakte, yego admin na uri admin cyane kabisa. Donc nuvuga ngo ni groupe zacu muri Intare Official, ni uguteranya ntabwo ndabishobora kubivuga mu Kinyarwanda, nimero zo 250 yego 250 karindwi 9 8 25 8 8 30. aho ngaho nkagushyira muri group kabisa, ko kanya birakunda. Nubwo nanjye yandikira nanjye nagushira muri group zose ushaka. Nababwire wayandikira, wakwandikira umuvandimwe 0796 076 sizo gusa groupe dufite nyinshi, ukeneye twagushyira hose nta kibazo, kandi hose haba hari abantu bagiye batandukanye, amakuru ukayabonera ku gihe. Bemba, uburiya bwato bwarashwe bute, bwarasiwe he, byagenze biti? Yes, bakagira Imana n'amafaranga. Yego, n'abakunzi bacu mugira Imana n'amafaranga, kandi mu biyore kuko udafite amafaranga ntabwo wagura mega, udafite amafaranga ntabwo wagura telefone ifatika, wagura gatushe ariko uguze gatushe ntiwatubona. Aha, ubwato rero ndabizanye rero, buriya ndatangiye umwuka weraraje, amanuka batangira kubona Imana. Ongereje umuvandimwe dukora ibintu bimwe, musuhuza aherutse no kugira ubukwe, haleluya, aherutse kugira ubukwe nawe ninde Magashi. Magashi neza nimvishe bafite ubukwe na Nikedi, yarabakoze ntabyo waruzi, ntabwo ba muri Kongo. Jewe rero barabimbwira mba nibereye Masisi, ibyo ngibyo batahira ubukwe, ariko buriya sinzi advancing tuzabasura batarambwiye. Aha, reka twikomereze. Indege yo mu bwoko bwa kamikazi, ni kamikazi ubundi ko basigaye barayize, umwamikazi ntabwo ikiri kamikazi, umwamikazi,
k'akazi. Ni kamikazi. Indege mu bwoko bw'umwami w'akazi. Ingo Dani umwami w'akazi wa M23 yarashe ubwato bwa FARDC ariko bwari bwagiye gutwara abacashuro baragiye guturuka muri Tanzania. Byagenze gute rero? Ni mu masaha yo mu masata hari umusaha w'umugoroba. Byari bimaze kugera mu masaha 4 za nijoro burya. Saa 4 za nijoro. Bwavuye iriya buza buri kwihisha buri kuva iyo muri za Kigoma. Kigoma Tanzania. Hariho n'akarwa kitwa ubwari. Uko umuntu ajya arebera kure ari Uvira. Hari akabaho abantuza. Abantu nani kari akaginga kagasaza kitwa kakandi ko muri Wazarendu Yagutumba ariko ngo aranatumbye yego advancing niyo noneho baza kugaba ibitero bakoresheje ubwato bwabo bwari ubwato butatu burimo abasirikare ndetse n'ibikoresho. Amakuru ufite nuko buri bwato bari bufitemo imbunda bita 12 cyangwa ariko ubundi yitwa Miyaya. Bwari bumaze kuza intare za Sarambwe n'amadubu babibona bari muri wa musozi wajya hejuru Kirungwa. Bamaze kubibona bahamagara abari he .0 buriya .0 ngo bamaze kwashyira ikirindiro ikintu bita ikirindiro ibirindiro siko byari byinshi. Ntabwo ari kimwe. Reka ngiye mbivuga kubera ko ni kimwe gikomeye. Bashyize ikirindiro mumbabarire sinavuga ngo ibirindiro ntabwo kizi mu bwinshi ni ibirindiro ubwo nubwo cyaba kimwe ni ibirindiro. Abantu bize ikinyarwanda baraza kubwira barabitubwira niba ariko bimeze ikirindiro ibirindiro kimwe kose ruko nambihengetse ibirindiro bikomeye tena biri gukontrola bikoresheje nuza radar. Baza kubona ko hari igitero kivuye muri Lake Tanganyika kije kubagabaho ibitero kizanye abasirikari b'u Burundi. Bahamagara Bukamura ngo ngo turahejeje. Bahamagara ari ingabo za M23 ziri hafi ya nuza ya bari hafi ya za Bibogobogo mu misozi ubeza Rusende. Rusende yabaye kubatembe mu frere. Rusende yarafashwe ifitemo amadubu n'inari yego. Baravuga ati aba bavuna nkweto reka duhamagare tujye Goma. Bahamagara kwa nuza kwa Fani kwa Manuel ndamuzi yagize na anniversaire mu minsi yashize kuri Noheli. Bahamagara kwa Manuel baramubwira ati ibintu birakaza Stefano dutabare. Bari guhamagara nde kwa Karori. Karori amuzi Karori ni Charles bivuga mu Kinyarwanda. Emmanuel aramwati reka tubereke yuko nabo tubarusha imbaraga. Baragenda afata ezo ebyiri. Umwami w'akazi wamwumvisha abantu mwamwumvisha umwami w'akazi. Umwami w'akazi aragenda arashwanyagurika nawe n'ubundi niko bijya biva. Amaze gushwanyagurika ariko bwa bwato uko bwari butatu bwose buhita bugira utepa. Abashoboye gusimbuka basimbutse bagacika amaguru. Abandi barapfa ndetse na bwa bwato na za 12 za 12 za Miyaya nazo ziragenda zirira nazo ubwo ziri muri Tanganyika. Cyakora wende ikintu cyaje kubaho bivuke nuko habayeho ubutabazi Ramforo yazanye izindi nani bato. Baraza babandi bamwe bazi koga bazana ubwo bwato burongeramwe basubizayo ndetse n'u Burundi buza gutabara. Burundi nabwo buba buri hafi aho. Ariko ikintu kiberekanye babwire ntabwo tuzi ngo abapfuye ni bangahe. Abari bari muri ubwo bwato ni bangahe. Gusa icyo nababwira nuko ubwato bwashwanyaguritse uko ari butatu n'ibikoresho byari birimo kandi ntabwo wambwira ngo umusirikare yajya koga afite imbunda. Ntabwo biba. Ngo buri kintu cyitwa igikoresho cyose cya gisirikare no ku matelefone yabo byose byari nta kimwe gisigara. Gusa Burundi na Tanzania babibonaga baza gutabara. Gutyo byaje kugenda umwami w'akazi
akora akazi bamwita kamikazi cyangwa se drone kamikazi. Ikomeje kuvugisha menshi leta ya Kinshasa, ikomeje guhangana bikomeye cyane na AFC M23 mu rugamba rutoroshye na gatoya. Bwana Bemba rero mfite inkuru ngaha mbere yuko wenda twinjira ku zindi update wenda twaba dufite, twashaka kugira ngo tugaruke ku cyitwa mécanisme de vérification conjointe cyangwa se mécanisme de vérification et de surveillance de cessez-le-feu bise COVM cyangwa se na ONM. Nuvuga ngo twababwiye icyitwa MONUSCO ngo yasabwe kwinjira Bwana Bemba, kwinjira muri Uvira kuko niko AFC yari yabisabye, niko byageze ni Doha. Ariko hari amakuru mfite yuko coalition cyangwa se intumwa za Felix ya Chirombo zavuye Doha zikagakomeza ibiganiro. Iyo ni ingingo nayo dushobora kuzagaruka twebwe yacu tuyakubita hakiri kare mukazayumvana abandi, twebwe yarabaye imiranzi twara yavuyeho bamaze kuvayo. Amakuru mfite rero nuko hari icyemejwe mu by'ukuri abarepresenta cyangwa bagomba kuba bahagarariye iyo bise mécanisme de vérification et de surveillance cyangwa se abagomba kuba bakuriye igenzura ry'agahenge kagomba kubaho. Niba intambara iri kuba tujye tumenya ko hari ni indi ntambara yo ku ruhande ya diplomasi ari iyi ngiyi tugiye kugarukaho. Byavuzwe ko iyo mécanisme igomba kugira abarepresenta batatu ba guverinoma agomba kuba bari Bukavu. Dufite lettre hariya, mfite lettre yasinyweho, ndaza kubabwira uwayisinyeho mbere yuko mbabwira nyuma yuko maze kubasomera abangaba. Abantu batatu bo muri guverinoma ya Kongo Kinshasa bagomba kugera i Bukavu. Birasabwa abantu batatu bo muri Alliance Fleuve Congo bagomba kugera i Buvira. Ni Buvira ntabwo ari Bukavu ndi kuvuga, bagomba kugera i Buvira. Abantu batatu kaze tugiye kubigeraho. Abantu batatu ba Union Africaine ndetse na Qatar, Union Africaine ndetse na Qatar na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ntabwo ari batatu gusa, bona ni des représentants de l'Union Africaine de l'État du Qatar et des États-Unis peuvent participer en tant qu'observateurs. Donc bagomba kuzaza ari indorerezi. La conférence internationale sur la région de Gaza cyangwa CIRGL nawe bagomba kuba bahari par l'intermédiaire de son mécanisme conjoint de vérification élargi. Hagomba kuba hariho iyo bise EGVM cyangwa abaofisiye batatu ndetse n'aba expert akaba ari abahanga mu ntambara bagomba kuba baturutse muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse nabo muri AFC mu 23. Ubwo ni delegation z'abasivile natangiye mvuga n'izindi delegation z'abasirikare b'abahanga ngo b'inzobere mu bijyanye n'intambara. So abo bantu rero mfite itangazo ahangaha ryo nise cyangwa se ryitwa bundi ntabwo baryita itangazo, baryita telegrame. Ni telegrame yasinywe n'uwitwa Ndeze Katurebe Jean Baptiste wemeye uyu niwe wari mwami wa sheferi ya Bwisha, ariko ubu yahawe ministere, ubu ni ministre, ni vice ministre, ni bese ni wongirije ni vice intérieur affaires coutumières. Donc harimo kutime akabamo doko yungirije Jacquemin Shabani ubutegetsi bw'igihugu, igipolisi ndetse n'ibijyanye n'abayobozi ba gakondo. Yasohoye rero ntuza icyitwa telegrame asaba abasirikare ndetse n'abasirikare ba FRDC. Byo ni telegrame kubera ko atari urwandiko, iba yuzuyemo za stop nyinshi, avuga ngo vous saluez et vous annoncez, stop vous saluez et vous annoncez, stop arrivé dans votre juridiction, stop à rapport avec processus, stop restauration de l'autorité de l'État, stop des experts, stop CNC. Byinshi avuga ko uyu usomye kubaza telegrame avuga ko ngo hari abantu bagiye kuzaza muri Uvira, kandi hagomba kuba harimo imiyoborere myiza ya leta ngo ndetse igomba kuzakira abo bantu. Bwana Bemba rero iyo nkuru ndayihutishije cyane kandi ni ngombwa. Ese mbwira iyangingo waruvuzeho, ese abayobozi ba SM 23 bazajya muri Uvira, bazagenzurira hehe yuko ishyirwa mu bikorwa ry'agahengeri kubahirizwa? MONUSCO niba yamaze kuhagera nayirimo, ni ukuvuga ngo umutekano w'abari abantu bo muri M23 umutekano wabo wubahirizwa muri Doha. Ariko mbere yo gukomeza, ese bazemera kujyayo? Ahubwo ako kantu uko nashakaga
bashobora kuzabyemera kubera ko Alliance Fleuve Congo M23 ni abantu bakunda kugira ngo ibiganiro bireke kuba bya biganiro by'impaka ahubwo ibiganiro by'amahoro. Aya nemeza ko bazajyayo, bashobora kujyayo cyane ko renzaho akantu uvuge ko cyane ko M23 waregane somwe ko sari ihayobora Eric Princess yavanga ni ihayobora nese ziri hamwe ziri hariya hejuru ziri kureba ariko mu buryo bumwe cyangwa ubundi kuko tubifatanya tukabihuza n'amateka buriya dufashe n'amateka. Njya numva ngo RPF yemeye kujya i Kigali muri Senede muri bya biganiro bemera kujya i Kigali muri Senede kandi bafite ingabo 500 gusa kandi bazengurutswe n'ingabo ibihumbi n'ibihumbagiza ariko ntacyo baba batwaye. Ushobora kuvuga ati twe tuzagenda ariko barinzwe ubundi ibyo banapima gatoya bikaba ibibazo bikomeza. Hariya rero amakuru yo mfite hariya ni uko wenda nk'uko wabyumvishe mu makuru n'aya madeclaration n'izindi zandiko ariko Eric Prince ni uko avuga ko n'abofisiye bo muri FARDC bashobora kumutanga bakaba 23 cyane. Icyambere cyo nababwira kimwe ni uko FARDC 23 arayifite gutya donc armée révolutionnaire congolaise ifite FARDC mu maboko 100%. ni ukuvuga ngo ubugambanyi bwose bubaho kuri FARDC 23 nuko ibibikiye ibihari neza cyane ibihari. Ibyo rero bishatse kuvuga ngo uko byagenda kose isaha ku isaha umunota ku munota nubwo bajyamo babacungiye umutekano n'abasirikari babo. Ikindi reka mabwiza ukuri un officier un général ubishi Igifaransa n'Ingizi un général uri muri FARDC yazamutse kubera Joseph Kabila Kabanga cyane. Ni ukuvuga ngo bose bajya mu gikari ku butelefone butazwi bakamuvugisha bati ngo afande ngo aturareba ari nabyo benshi mubona bari kuzira. Gisegeti ikambabwiza ukuri hariho politike y'ubwana. Mfite umuhungu wanjye afite imyaka 11 ariko politike afite iruta ya Gisegeti ntabwo ndamubagereranya ibaze ko ngeye Cleva Bemba fata umwana wanjye imyaka 11 umugereranye n'umusaza w'imyaka 50 niba ari ningaye aho warenge we ntabwo ari kurengera ngende kuvuga ibintu biriho kuko politike n'ibyambwira nsanga amurusha ubwenge un président de la République. Hariya M23 ishobora kwinjira ikagenda ikajyayo kuko izacungirwa umutekano kandi akaba izacungirwa umutekano mwiza kurusha n'abari abo muri nani serigere cyangwa ikagenda akaba ari n'abacungira no ni neza abacungira n'umutekano. Uko bizagenda kose nizacura n'ubona nkuko abantu mu bice bigiye bitandukanye za Kabindura baraye bica ku munsi w'ejo baraye bica abantu n'uyu munsi bikaba bitiriwe byose bakavuga bati twebwe ntabwo dukeneye kugira ngo iyi mibereho aba ariyo tubamo ahubwo dushaka kugira ngo turindwe na MRDP cyangwa se nyine MRDP twirwane AFC mu 23. Tutegereze rero ibi tujya tubihanga amaso kuko isaha yari yose birahinduka imirwano yibaye biba ibindi. Nyemerera rero aya makuru tuyasoreze kuri iyi ngingo. Amakuru yize yaturuka mu misozi yo ku Ndondo muri groupe ya Bijombo muri territoire ya Uvira mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo avuga ko mu by'ukuri magingo yangaye imirwano yakomeje hagati ya FDLR n'abandi. Hano hejuru twahavuga ikibwana Bemba ko imirwano ikomeje n'indege zikomeje kwigaragaza. Indege zo zaje ariko ejo barashe indege y'ubutasi ya FARDC yo mu ya drone. Uno munsi hari indege ebyiri ziriwe zizunguruka muri ya misozi. Izo ndege ntago zabashije kugira icyo zigeraho kuko nazo zagenderaga hejuru cyane kugira ngo nazo zitaza kuraswa. Hari za poison no mu bindi bice n'ubundi bagabye ibitero ariko intare za Sarambwe ndetse na MRDP twirwaneho babisubiza inyuma. Yego. Ndetse umunsi w'ejo bafashe bishe umukoloneli bafata n'imodoka Land Cruiser irimo ibikoresho. Hari abarwanyi bagera nko muri 30 gutyo b'abarundi FDLR Wazalendo n'ubundi bishwe. Yego. Imirambo yabo ari umujama ikamuvuge. Nyanya nkunda kuvuga abantu kubera ko mbavuga biturukanye niba bazajya bumva ko niba nkuvuze nuko ari ukugira ngo utazajya mu bakroshari ngo bamwita Charles bamwita Bienfait Mutunangaye
Mutunanga ishobora kuba ari izina ryo yihimbye, yari yihimbye kuko bamwita ni umuntu wanjye. Ubundi bamwita ngo Mutunanga, sinzi uburyo bamwise Mutunanga, ariko yitwa Bienfait n'ubundi niyo wenda iryo zina ryo namenye kuko ninaryo afite no kuri WhatsApp, ariko kuri WhatsApp harimo Bienfait Mutunanga. Niyo amereje amakuru akora muri Croix Rouge. Yego, yambwiye bati ahangaha aho turi tumaze kubona imirambo myinshi y'aba FARDC ariko bambaye impuzangano, ngo na FARDC ngo bambaye imyambaro y'abarundi. Sinzi rero ngo bishatse gusobanura iki, tuzi ko bambara bimwe, ubundi bambara bimwe, usanga basa nkaho bakora bimwe, ubundi nta tandukaniro, ariko ngo bamaze kurenga 27. Uri kumva yuko 27 ambwira abo yabonyeho te nabashiraga ajya bya bisake sake de moro. Ibyo bintu ngo bafataga sake de moro bakayisatura kugira ngo babone ngo kuko zari zibanye nkeya kugira ngo bashingura bakurusha aribo kwa Gisegeti. Ariko umbwira ati yambwiye ati ngo ariko Bemba wana ngo nikutafutie kanani kasiraha urayima ngo imaze iki kuko ngo bari kubasangana imbunda. Rero ikindi kigaragaza ko bashobora kuba ari muri special force muri bya bihunyira nuko ngo bari gusangana amapisto, baragusangana pisto ufite na SMG atari ukuri muri babandi bagize. Yes, birumvikana. Hanyuma dusoreze ku nkuru ya FBI nkuko twayibabwiye ku munsi w'ejo, twari twayibagejeho kuko iki kiganiro ntago buri amasake bagereho, wenda ashobora kuba atariyo, ariko mu by'ukuri dusoreze FBI, iperereza rya Leta Zunze Ubumwe za Amerika biravuga ko ryamaze kuba ryinjira mu mugambi mubisha, ubwo se ndawita mubisha cyangwa wari mwiza, wa mugambi wa Christian Maranga wo guhirika ubutegetsi bwa Chirombo. Si wari mwiza wari mwiza mu ku ruhande rumwe kuba byifuza, binjiyemo rero kugira ngo barebe kuko hari abafunzwe bafite ubwenegihugu bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ubu ngubu rero amakuru dufite nuko amagingo yangaya ibiro by'uperereza by'ubutasi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika zamaze kwinjira muri ibi bibazo. Bwana Bemba kadusoze dushimira abasezera abakozi bacu. Uzi ikintu cyo mbifuriza se bagire impagarike n'ubugingo kandi bagire Imana n'amafaranga. Asante cyane. Bagire Imana n'amafaranga. Turabashimiye, amakuru yacu nakagaruka. Bye bye.